Ubwa twavuganye ugana ko rama ku bintu mu mazi muhana amafaranga ndanamwishyura imyenda ndayihisha. Wamwishyuye amafaranga none ari kuki wabyumvishe kamerama urumva yamwishyuye ngo arabeshya wamuhaye angahe amuhaye inote ya 5 arabeshya ako wajya uvugisha ukuri ngo ndamushyira rama ku bintu mu mazi birangiye muhisha imyenda ngo ndavuga ati mpakura abanza kimeho none yanyimye kabisa abanza ki akimere igiki ibintu mani ibintu nibyo ndi gushaka oya ntago nabeshye none se itonde gato mureke twumvikane none biragenda gute yamushiye imyenda kandi ntabwo twiza tuvugana yuko ndi bumuhere mu mazi none ashaka kumfatira mu mazi icyo mbasaba 5 yaguhaye nta mafaranga yambaye arabeshya vama se nawe ufata ibyawe ugende ninde ubundi bababwiye muze gukora uburaya ahanga akira agenda fata neza si byawe ugenda ni imyenda yanjye genda yari yanyimye ku bintu rwose yari yanyimye ku bintu ngo yakikwimye ni igiki yakwimye yakinyimyeho aho rero ngo ni igiki nta n'usona afite ngo ni igiki yewe nanjye si ibyo no guseka naturitse natombotse ni igiki uri kuvuga ko utari kugisobanura neza oya rwose ni igiki namusaba ariko yakinyimyeho nibwo mwabonaga akavuyo kabambye mu mazi ndi kumubwira ati nyaboneka dore umubiri wandembeje nanjye reka mfateho guhaguruka mu mazi akikwimiye mu mazi akinyimiye mu bintu yankoreye rwose ndumva nubwo narindi mu mazi kibyimbye irimo indya cyane irimo indya cyane ambwira ngo nimuhe agera naho ajya kumishira imyenda umugabo rero ni ahantu muzi nibyo bitanavuga ntabyo nzi none yayikojejemo se oya nayo yakojejemo iriya ya mbere noneho rero ukuntu ugiye kumfotora se harya ni gutera uyu mwaro niba bawita gute barigira ngo ufite nigende ewa bro bimeze bite ko mufite kamera ko ndamufite kamera ibintu byabera hano hirya mwabimenye ngo ibintu byabera hano hirya mwabimenye ubwo ngo ibiki hano hirya hari abantu bari gukubita umunyoni no kuri kwimana mu ijuru umunyoni ni ibiki ariko sambana kandi twebwe turi aha ngaha turimo kwifotoza. Ahubwo muze mujye kure ukuntu bimeze hano hirya byakomeye. Kamera iriho rwose muze muri kamera iriho so sawa tugendane. Umusa twagiye sasa rero mutabare mufatirane kwino man ngo bamaze bamaze amasaha agera muri 5 mu mazi. Imyenda y'umukobwa iri he? Wagaragaye amasaha 5 mu mazi muri biceri. Ndababaza manuke manu uzi koga samuri ipantaro ariko utayitosa wanjye. Umva Musa umva tukubwire umva Musa ahubwo uri wahe arashaka kugira ngo ndetse ko ibyo oya mureke mwana niko kakubitwa n'inkuba bino mani turebe ibyo ari byo mwana reba ukuntu abahambirwa batugize Yesu we ese ubu ntago ashaka umurongora ushaka kumurongora mama ukaveho uruhu sister
urabona kuri kigenda ngwino hano mwana uhaguruka uve muri ayo mazi muraziranye se umukobwa turaziranywe data reka ibintu by'induru ngwino hano mwibwire bro ndikuza bimeze bite uyu mukobwa twavuganye ugana ko arama ku bintu mu mazi muhana amafaranga ndanamwishyura imyenda ndayihisha wamwishyuye amafaranga none ari kuki wabyumvisha kamerama urumva yamwishyuye ngo arabeshya wamuhaye angahe amuhaye inote ya 5 arabeshya ako wajya uvugisha ukuri ngo ndamushyira arama ku bintu mu mazi birangiye muhisha imyenda ubwo ndavuga ati mpakura abanza ukimeho none yanyimye kabisa abanza ki akimere igiki ibintu mani ibintu nibyo ndi gushaka oya ntago nabeshye none se itonde gato mureke twumvikane none biragenda gute yamushiye imyenda kandi ntabwo twiza tuvugana yuko ndi bumuhere mu mazi none ashaka kumfatira mu mazi icyo mbasaba 5 yaguhaye nta mafaranga yambaye arabeshya nta mafaranga yigira ngo ni ukubeshya n'ubu ngubu ndi kumva mwaba munaduhunze gakeya kugira ngo ndangirize gahunda huko babonye igihe kingana iki barimo gushwanira rero iki kintu n'ubundi ko cyarebaga nk'ikinyamakosa amasaha 5 mu mazi ni ibiceri ntago ari uruhu rw'umuntu yambaye none dore amasaha 5 imyenda y'umukobwa iri he yakubujije kuvamo guhera saa 8 kugeza bamuretse se akavamo tukamushakira imyenda igende umushakira imyenda ye avemo turebe ukuntu twakemura ikibazo sibyo imyenda yo ndayishaka ariko ntago nayibona ahantu nayitsimbye kuko kereka niyemera tukoga dusubira hirya ahantu twayisize mukoga dusubira hirya hagana hirya aho twaba turi kubyemeranye kanze abantu ni ibiraya byo mu mazi ntago nahizi ko ibi bintu bikorerwa no mu mazi uraseka kandi wumva uri mu makosa oya nta makosa ndimo urumva bisekeje oya ntabwo bishekeje ahubwo birababaje ushaka gufatira umuntu mu mazi irukange se ataragaruka ujyara dore bagiye kukuzanira imyenda yanjye ndava mu mazi amaye imyenda yanjye haguruka ujyara ku ruhande dore imyenda ya barayise nabanza yimereze haguruka barayiguhera mu mazi umusa zana iyo myenda hano yimwe ni n'igisambo uyu musore nese atari igisambo ntabwo iba imboga z'abagabo zumye zana iyo myenda wangu mu myenda yanjye wewe umaye uwo mwenda dushaka kunava mu mazi sawa ngaho gwino ariyo wa mukobwa se byuva amase nawe ufata ibyawe ugende ninde ubundi bababwiye muze gukora uburaya ahangaha akira agenda fata neza si byawe ugenda mu myenda yanjye genda twebwe turi ina ariko turi mu gatiripu kacu turimo no kwifotoza hanyuma byatangiye gute ikibazo cyane n'uriya mukobwa byagenze gute uriya mukobwa twahuye mu masaha 6 tugenda dukorana ikiganiro bigera aho arambwira ati rwose ndumva nkwishimiye turamanuka tujya koga ubwo numva umubiri uramfashe ndamusaba rwose ndamubwira ati sheri wanjye rwose ko twakomejanye wampereje ku bintu arambwira ati nimbanze mwishyure inote ya 5 ubwo mwabonaga turwanira mu mazi buriya yari yanyimye yakinyimye ko gutaka cyane ni igice ari kuri kuvuga yakwimye yari yanyimye ku bintu rwose yari yanyimye ku bintu ahubwo yakikwimye ni igiki yakwimye yakinyimyeho aho rero ngo ni igiki nta n'usona afite ngo ni igiki yewe nanjye si ibyo no guseka naturitse natombotse amaze kukikwima rero amaze kukinyumaho numvaga ngewe rwose mu buremere bwa ni igice uri kuvuga ko utari kugisobanura neza oya rwose ni igiti namusaba ariko yakinyumyeho nibwo mwabonaga akavuyo kabambye mu mazi ndi kumubwira ati nyaboneka dore umubiri wandembeje nanjye reka mfateho araguma aranangira nibwo mwumvaga nanjye mfata imyenda ye njya kuyihisha rwose mubuza guhaguruka mu mazi akikwimiye mu mazi akinyimiye mu mazi umusore usanze umuzi hano ku mwaro
uyu musore rero ndamuzi neza cyane bamwita Gihumuye buriya ari kuvuga ngo yakinyimye azabone yagiteganyije yitwa Gihumuye Gihumuye hehe none se Gihumuye iryo zina ryaturutse ngo Gihumuye ubundi kenshi na kenshi nabyirutse nkunda abakobwa nabo bankunda niyo mpamvu akenshi na kenshi uba ubona turi gutemberana nabo uyu musore ubu nubwo yakintesheje nawe ni umuntu w'umugabo ibintu yankoreye rwose ndumva nubwo narindi mu mazi kibyimbye irimo indya cyane irimo indya cyane ngaho rero twigendere umva Gihumuye se asanzwe hano ku mazi Gihumuye asanzwe hano ku mazi n'undi kari Gihumuye hehe ubwo ni ukuvuga ngo Gihumuye hehe aho yakibonye ntabwo gishobora kumucika n'iri na rimwe aremera akanakirukaho reka twigendere tureke none se ikibazo cye tugikemure gute ikibazo cya Gihumuye hehe Gihumuye hehe rero ajya asaba uburenganzira hanyuma namara gusaba uburenganzira amenye ngo ndakibonye nyimazeho iminota ariko nakukimaraho amasaha 5 mu mazi hoshye igikeri ngo bahereye saa sita ngo baganira ngo ni ikiganiro ibiganiro byabo rero byamenyekanye njye nakomeje kubitegereza kuva kare ndavuga ati nyamara bari abantu uriya muntu ashobora kuba ari Gihumuye he nanjye namanutse bucece gace mbona ni Gihumuye mitamera gutyo mwiyongoza nka Gihumuye kuko nari nzi ko n'undi ari Gihumuye he ntukuri kw'Imana yo mu ijuru none se umusa ubwo ikibazo cye twagikemura gute kuko nari ndi kumwe n'abapampe hariya nuko natabashyize kuri kamera ariko twa turimo kwirira udufoto Gihumuye he rero urabona ko kigucitse ndabona uriya mukobwa amaze no kwambara sister gwino hano niko dore nguyu rero reka turebe ukuntu dukemura ikibazo cyacu twigendere sibyo ndumva ikibazo ukuntu mwagikemura kereka ampaye naho ubundi nakomeje kumva uburibwe bwansaranye niko Gihumuye hehe uyu mugabo ngo niko yitwa inaha ku mwaro ngo yaguhaye 5,000 ngo hari ibyo mwe mwumvikanye ngo kandi nta kintu na kimwe mwe mwakora ibyo bintu bimeze bite umugabo rero nta nubwo muzi umugabo yaje asana imbo ndiyogera arambwira ngo nawe aje koga ageze mu mazi ngo nimuye akomeza ambwira ngo nimuye agera naho ajya kumishira imyenda umugabo rero nta hantu muzi nibyo bitanavuga nabyo nzi yayikojejemo se oya nta yakojejemo nayo yakojejemo nta kintu na kimwe yakoze nta na kimwe none nago yagufatiriye yamfatira ko nta kintu yakoze aha Gihumuye he ko wumva uri kumubeshyera rwose uwo sisita ntago mubeshyira ibyo mvuga byari ukuri kereka nimba ari kubihindura bitewe n'uko mukintesheje ase ko ni igiki se ubwo tugutesheje wa mugabo niko gwino nyibwire Gihumuye he uramuzi ntabwo muzi da uriya mugabo Gihumuye ntabwo umuzi cyane wowe ntabwo umuzi Gihumuye nsanzwe muzi nyibwirira rero buratse gato nyibwira Gihumuye ngo yarabiciye hano ku mwaro Gihumuye hakunda abakobwa kubi nta cyamubuza niko ngamwegera hino twumve umutari babiri bacyavuga yuko Gihumuye yananiranye nese asanzwe hano ku mwaro ahangaha nsanzwe mamuzi cyane tu ninde yamwise Gihumuye he iryo zina yaryiswe n'abakobwa yakundaga cyane nabo bamukunda ari benshi bari bamurwanira none se Gihumuye he kari kuvuga ngo yahaye umukobwa 5,000 ngo bagire ikintu bakorera mu mazi umukobwa akaba ari kubihakana ubwo turabigenza gute Gihumuye he yababeshya nayamuhaye ese Gihumuye koko yaba yamuhaye turabigenza gute numwe abakobwa bamwe abantu nyine batagira ukuri wenda ne wamenye babona yayamuhaye cyasta yamuhaye ni wamenye uburyo byitwaye uyu yambwiye ko Gihumuye he ngo yabiciye hano ku mwaka gukunda abagore bwe yarabiciye niwe wa mbere umusa ko urumva ko kiri kumuhama cyamuhamye ahubwo wagomba kunyishyura aranshebeje arakwishyura iki aranshebeje nta kuntu umuntu yaza kwirira show yarangiza akaza akayimutesha ngo arashaka ibintu muri ibintu yashaka ndashaka ibyo kumenya ibyo ari byo niba iki washakaga ubundi usanzwe naguha amafaranga nkubwira kuri amakuru yose nta rwenya sinzi impamvu uri kujya wabihakana kandi mba nankongeye nandi ukemera ukakima ariko na telefone yanjye wayijyanye dore nta kintu nsigaranye mu ruhago rwose arabeshya nta telefone afite umuntu n'ikimenyimenyi
umuntu aza koga afite gahunda yo koga akaza yoga akogana ipantaro. azwi ku izina rya Gihumuyehe hano ku Mwaro. Abenshi bakomeje kutubwira yuko ari umugabo ubica bigacika. Twe turimo twifatira amafoto dutembera, reka dukomeze akazi kacu ndetse kandi bimwe na bimwe tube twabigarukiriza aha ngaha noneho tuganire nabo hatariho kamera. Ni MC Seti, dusubire muri gahunda zikurikira kuri N1 TV nk'uko bisanzwe. Umugabo yitwa ngo Gihumuyehe.